Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje aho muri hirya no hino ku isi Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza cyane ube maso ube hafi kugira ngo wumve icyo Imana ishaka kukubwira nanjye uyu mwanya tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane kandi y'ingenzi kuri wowe nanjye reka mbanze nsenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe mu ijambo ryayo Mwami Yesu turagushimye kubw'amahirwe duhaye yo kumva ijambo ryawe tuguhaye ikaze muri uyu mwanya kugira ngo uze uvuge yewe mbi igikoresho cyawe gusa ariko amagambo cyangwa se ijambo ribi ryawe ubishoreye kandi byose bikorwa nk'uko ubishaka utambutse ijambo ryawe nk'uko ubishaka kandi n'abazabyumva ni wowe ubazi nabo ndabasabiye mwami kugira ngo rizabafashe rizafashe imitima yabo mu izina rya Yesu amen Yesu ashimwe tugiye kuvuga ku ijambo ryiza cyane ijambo rijyanye nuko Imana isezeranya cyangwa se itanga isezerano ku muntu cyangwa se ku bantu hari benshi ndabizi muri mwe mufite amasezerano mwicaranye hari n'abandi muyategereje hari n'abandi mbese muri gusenga uti mana rwose wadusezeranije natwe tugiye kubona ko Imana yisezeranije isohoza kandi Imana iguhaye ntikwaka iyi Imana igusezeranije irasohoza tugiye kureba umuntu umwe hano tugiye kwifashisha kugira ngo turebe ukuntu Imana yacu igisezeranya kandi igasohoza ntivuguruze kandi ugasanga umuntu abaye nyine mu isezerano nk'uko Imana yabivuze reka turebe twifashishe hano muri Bibiliya nyine dusome mu gitabo cya mbere cy'ingoma ibice 17 umurongo wa mbere kugeza 15 ariko nagira ngo duhere kuri 11 gusa tugeze kuri 15 aravuga ngo umutwe uravuga ngo Imana isezeranya Dawidi n'urubyaro rwe umugisha kandi iminsi yawe yo gusanga basogukuruza nigera nzahera ko mpagarike urubyaro rwawe rukuzungure umwe mu bahungu bawe nkomeze ubwami bwe uwo niwe uzanyibakira inzu kandi nzakomeza ingoma ye iteka ryose nzamubera se nawe azambera umwana sinzamukuraho imbabazi zanjye nk'uko nazikuye kubakubanjirije ahubwo nzamubesha mu nzu yanjye no mu bwami bwanjye iteka ryose kandi ingoma ye izakomezwa iteka ryose iri ni ijambo Imana impaye kugira ngo mvugane namwe urumva Imana isezeranije Dawidi ubwami buzabaho iteka ryose kuko buzajya buva ku mwana umwe bujye kukurikiyeho ku bisekuruza bikomeze kandi tubona ko na Yesu ubwe nawe yavutse mu rubyaro rwa Dawidi kandi Yesu we ni umwami w'abami nk'uko mubizi kandi niko bimeze koko Dawidi ni umuntu n'umwe mu bantu bahawe isezerano rikomeye urumva guhabwa ubwami Imana iti mu nzu yawe nshyizemo ubwami kandi ntibuzavamo nutaha cyangwa se nupfa uzasimburwa na Salomo umuhungu wawe ntabwo yavuze izina ariko yavuze mu rubyaro rwawe umuhungu umwe mu bahungu bawe aza gusimbura yabanje kuba Salomo nyine hanyuma birakomeza ibi ni ibintu biba bikomeye cyane tuba dukwiye kuvugaho kuko n'ubu urumva isezerano rya Dawidi ntabwo ryavuyeho
kuko Imana yabivuze kandi yabivuze yabishatse yabyitondeye ntabwo Imana ihubuka ntabwo Imana iguha yibeshye cyangwa se bicitse oya nkuko bigenda ku bantu umuntu ashobora gutanga ariko ugasanga nyuma yavuze ati oh nibeshye ntabwo nagomba kuba namuhaye Imana iyo iguhaye iba yamaze kubitekereza kandi ibikora ibishaka ibishimye ibyishimiye Iyo dusomye none muri Samweli wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza itatu n'icyenda ntabwo twasoma ariko tubona ko Imana yavuze ko ikuye ubwami ku nzu ya Sawuli igashinga intebe y'ubwami bwa Dawidi Imana yahaye Dawidi ubwami Imana yavuga iti ubwami ntabwo uri kwa Sawuli aho ubwami mbushize mu nzu ya Dawidi mbushize mu nzu yawe Dawidi mu nzu yawe ni ukuvuga ngo muzagenda musimburana kuri ubwo bwami kuri ubwo bwami kuri ubwo bwami muri iki gihe iyo urebye ibendera rya Isirayeli cyangwa se igihugu cya Isirayeli ubona ko mu ibendera ryabo harimo inyenyeri harimo inyenyeri ya Dawidi niko yitwa burya inyenyeri ya Dawidi inyenyeri ya Dawidi kandi bikaba bivuga ingabo ya Dawidi cyangwa se bikaba bivuga ikimenyetso ikimenyetso cyarangaga mbese umwami umwami nta wundi ngine ni Dawidi Dawidi ni umuntu ukomeye buriya dukunda kumuvugaho kuko ni kuvugwaho kuko Imana yaramukunze Imana rwose yanavuze ko Dawidi ngo afite umutima uhuje nuko Imana nyine ishaka Dawidi ni umuntu wo kuvugaho ntabwo biteye isoni ntabwo nta nubwo kumuvugaho kenshi rwose bikwiye kuba ikibazo ni byiza Dawidi ni umuntu ni w'Imana Dawidi arakomeye cyane urumva no muri Isirayeli ubwaho ibendera ryabo harimo ikimenyetso cya Dawidi harimo inyenyeri ya Dawidi yerekana umwami Dawidi buriya Dawidi ni umuntu ukomeye cyane ngira kuvuga ku kintu nanone gisa nk'aho wenda gishobora kuba cyaba gishasha kuri bamwe abandi mushobora kuba mubizi nk'uko mubizi impanda igiye kuvuga ntituzi umunsi ariko Yesu yaravuze ati muhore mwiteguye kuko mutazi umunsi cyangwa igihe ariko twiteguye impanda impanda nivuga itorero rya Kristo cyangwa se abamwemeye abamwizeye nk'umwami n'umukiza bari mu matorero atandukanye ya gikristo bakijijwe by'ukuri nyine ubwo bazumva impanda nibayumva babone Yesu ku gicu niho azaba dutegereje tumusangeyo aduha amakamba yapime imirimo yacu aduha amakamba hanyuma imyaka itatu n'igice tuzamuke tuyimare mu ijuru tugere mu ijuru nakubwo mu gicu tuzahamara imyaka itatu n'igice apime imirimo yacu aduha n'amakamba noneho imyaka itatu n'igice nirangira tujye mu ijuru naho tumare imyaka itatu n'igice ubwo yose zaba imaze kuba imyaka irindwi niko bibiliya ivuga ariko mujye mumenya ko bibiliya ivuga ko umwaka umwe ku Mana ngo ni imyaka igihumbi ni nk'umwaka umwe ibyo ngibyo ntabwo twabyinjiramo ariko bibiliya ivuga ko tuzamara nyine indi myaka itatu n'igice mu ijuru yose ikaba imyaka irindwi noneho tuka Yesu n'itorero tukaza tukagaruka ku isi Yesu aje kwima imyaka igihumbi ku isi icyo gihe rero ku isi murabizi ko impanda nivuga hari abantu bazasigara ku isi ntabwo isi za hari abazazamuka nyine bakijwe bari mu itorero rya Kristo ariko ku isi hazasigara abandi bantu cya kimenyetso abantu birirwa bavuga ngo cyamaze kuboneka ngo rukingo attention ngo rukingo burane n'ikimenyetso no rukingo ahubwo nta ruhe n'ikimenyetso kivuga muri Bibiliya icyo gihe rero muri iyo myaka igihumbi tuzasanga muri ubwo bwami bwa Yesu tuzasanga ku isi hari abantu bahasigaye bakiri bazima kuko abandi hari abazabanza ikimenyetso icyo gihe Yesu amaze kuzigira itorero ku isi hari abazanga ikimenyetso babica urupfu rubi cyane abo ngabo nabo bazakizwa n'amaraso yabo ariko ntabwo ari umubare w'itorero ariko ku isi uzasanga hari abantu bakiri bazima bahari noneho
ariko Yesu natunguka ubwo abisirayeli basigaye ku isi kuko abazaba bazamuwe n'abemeye Yesu umwami n'umukiza ubwo abazaba basigaye ku isi b'abisirayeli noneho ngo Yesu azavana kutubaha Imana muri bo bose bazahamya ko Yesu ari umwami noneho bose babonye agakiza nabo bazaba bamwemeye kandi n'isezerano rya Aburahamu yahawe ku n'urubyaro rwe ko bazamukomoka ko bazajya mu ijuru byanze bikunze icyo gihe nyine bizaba bisohoye noneho bemereye Yesu kandi noneho imyaka igihumbi nishira ubwo ngubwo tuzamukane tujye mu ijuru urumva nyine usubira mu ijuru rero ubwo ngubwo mu ijuru hazaba ariyo abantu b'ibyiciro bitatu hazaba hari itorero habiyo n'abisirayeli nyine bariya bazemera bariya nyine Yesu azabanamwo mbese bariya Yesu azaza bakamwemera nk'umwami ngo akavana kutoha Imana muri bo nabo bazaba bari mu ijuru icyo gihe hanyuma kandi none mu ijuru ngo hazaba ikindi cyiciro kindi cy'abantu bazaba bakirwa n'amaraso yabo kuko banze ikimenyetso nyine bazaba basigaye ku isi baga ikimenyetso abona bazaba bari mu ijuru ubwo tuzaba turi mu ijuru hari ibyiciro bitatu hariyo itorero rya kirisito hariyo n'abisirayeli bagiye ku isezerano rya Aburahamu hariyo n'abariya nyine bazaba banze ikimenyetso cy'uriya mubare nyine nabo bazaba bageze mu ijuru hari abantu b'ibyiciro bitatu noneho ndashaka kugaruka ku isi ubwami bw'imyaka igihumbi rero ndashaka kuvugaho gato kugira ngo none mwumve Dawidi ukuntu yahawe isezerano rikomeye ry'ubwami butazava mu nzu ye buriya Yesu naza kwima imyaka igihumbi ku isi azaba ari umwami w'abami ku isi yose ariko i Yerusalemu hazaba hashinzwe Dawidi kandi mu mateka ye nk'uko muyazi muzi ko ari we wahanganye n'abanzi b'Imana Dawidi ni nk'ikimenyetso cyo gutsinda abanzi b'Imana cyo kurwanya abanzi b'Imana nk'uko yishe Goliyati akica n'abafilisitiya n'abariya bose barwanyaga abisirayeli mu gihe cye yabikoze gutyo nyine akoresha nyine ibikoresho by'icyo gihe byo kurwana ariko muri iriya myaka igihumbi Yesu naza kwima iyo myaka igihumbi n'ubundi azaza ku isi hari intambara iteye ubwoba kandi Yesu niwe uzayihosha ariko mu by'ukuri iyo tugerageje gukora isesengura dusanga n'ubundi Dawidi uzaba ushinzwe kapitale ya Yerusalemu kandi hariya Yerusalemu uzi ko nyine urabona muri Palestine hariya ahantu hari ibibazo by'abarwanya Isirayeli benshi dutekereza ko Dawidi azarwana inkundura n'ubundi akananiza agatsinda abanzi ba Isirayeli azaba asanze n'ubundi bagihanganye n'abisirayeli bari mu kubarwanya ntimumbaze ibikoresho azakoresha iki gihe kuko ubu ngubu uburyo bwo kurwana bwarisumbuye ariko icyo duhamye ni uko Dawidi azarwana n'ubundi fina intambara yo gutsembaho abanzi b'Imana muri kiriya gihe kuko Dawidi niwe uzaba ushinzwe kapitali ya Yerusalemu ariko Yesu ashinzwe ubwami bw'isi yose Dawidi akaba ashinzwe Yerusalemu muri kapitali ariko hariya muri kapitali n'ubundi akaba ari naho mu by'ukuri hari ikibazo kinini kuruta ahandi cy'abarwanya Isirayeli ubwo Dawidi akaba dutekereza ko muri ubwo buyobozi bwe bwo muri kapitali y'ubwami bwa Yesu hariya Yerusalemu dutekereza ko Dawidi azarwana n'ubundi intambara yindi noneho ya nyuma yo kurangiza noneho abanzi basigaye n'ubundi bakomeza kuzengereza abisirayeli iri jambo rero mushaka kuba muti kuki iri jambo rije gutya rije kubera iki iri jambo uko nagiye ndivuga nagiye nkomoza ku isezerano ukuntu Imana itanga isezerano ukuntu Imana ishyigikira isezerano yatanze tuvuga dutanga urugero kuri Dawidi tubona ko yagize ubwami kandi Imana ivuga ko ubwami butazava mu nzu ye none baramukurikiranye no muri iriya myaka igihumbi Yesu azaba yimye hano ku isi nk'umwami w'abami ku isi yose dusanze n'undi ko Dawidi n'ubundi azaba afite ubwami bwo muri kapitali cyangwa se
twavuga ko ari umwami ariko muri kapitali noneho ya Yerusalemu. Urumva ko isezerano rya Aburahamu rizamukurikirana kugeza n'iyo hose muri ubwo bw'imyaka igihumbi n'ubundi Dawidi azaba ari umwami ariko muri kapitali y'ubwami bwa Yesu hariya Yerusalemu. Mwene data wa mushiki wanjye, ndagira nkubwire ko isezerano Imana yaguhaye hakizarivanaho. Ntuzumva amajwi akubwira ngo Imana yasezeranije gutya ariko ngo birahindutse. Ntabwo Imana ijya yivuguruza, iyo Imana igusezeranije irasohoza. Sinzi icyo Imana yagusezeranije, ukibuke ugitekerezeho umenye ko ari icyawe. Icyo Imana yagusezeranije izakiguha. Ntabwo Imana ijya yivuguruza, yitanze isezerano irarisohoza. Kandi muri rusange rero Bibiliya idusezeranya yuko abemeye Kristo cyangwa abemeye Yesu bakamwakira mu bugingo bwabo nk'umwami n'umukiza. Bibiliya ivuga ko Imana idusezeranya ubugingo, Imana idusezeranya agakiza, Imana idusezeranya ijuru. Ubwo ni ukuvuga ngo abizeye Yesu mwese by'ukuri mufite isezerano ry'uko muzabana mu ijuru na Yesu, cyangwa se dufite isezerano ko nange ndimo ko tuzabana na Yesu mu bwami bwe bwo mu ijuru. Na buriya bw'imyaka igihumbi nabwo tuzabanamo na Yesu hano ku isi, ariko noneho tuzamurwe tujye mu ijuru kubanayo na Yesu noneho by'iteka ryose. Mu ijuru hazaba hari itorero rya Kristo, mu ijuru hazaba hari abisirayeli bazaba bagezeyo kubw'isezerano rya Aburahamu, kandi mu ijuru hazaba hari abakijijwe n'amaraso yabo nyuma y'impanda, kuko bazaba banze ikimenyetso cyaba mubare nk'uko mubizi. Dusenga Imana. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Hari benshi wahaye amasezerano, hari benshi bayaryamanye, hari n'abandi bari gusenga cyane. Uri Imana y'amasezerano kandi uyasohoza. Ndasabwira kugira ngo abafite amasezerano bose uyu mwanya wumva iri jambo n'abazaryumva nyuma, ubahe gukomeza kwizera yuko amasezerano yabo ahari kandi ko ntacyo azaba, kuko ntujya wivururuza. Byambaje mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorere.